Io non ho ancora applicazioni, uso Zampo e mi metti bene, c'è un bello con Zampo e io non so come starà, che c'è qui admin, dimmi un attimo, ho creato database, yawe, ti ho creato database, e tu hai, database, e tu hai, e poi il campo è cattivo di mia cugina con trevevo in torso tra fattibile gusta e soffitto di ambiente e poco gaiteggia e rivo giro volevole che mi va a rettare intanto caso quindi primary, siamo primary che cos'è che qua primary che ne ci temo le qua di prettamente qui su una moneta tapese ci mandi in seminario un mondo come era un rimbo poi tempo aveva fitte aiti e dece nanemo e tarengeje nyugute 20 tushyiraho parikari na data type ifata nyugute kandi hari kuri rejisitiri mwe bafite kuvuga icyongereza hano murasanga sefu noneho maze kukrea database yitwa nuru mfite tempo yitwa boy ibi ni byo tugiye guhuza na application yacu ava ikoze muri netbin kugira ngo tubashe kubihuza byombi ikintu cya mbere ugomba kuba ufite ugomba kuba ufite example irimo ufite NetBeans ugakenera akantu gahuza NetBeans na Java bakita Java Database Connector ndaza kubashyiraho link mwakadawunilodinga muri description reka dutangire umwitozo igikurikiraho ni ugufungura NetBeans yawe ugakora file new project ni byiza buri gihe gukunda gukoresha izi project za Java with Ant kubera ko zitanga library ni ho hantu uca connectinga XAMPP na NetBeans ugahitamo Java application tugiye gukora application iri registering abantu cyangwa se kwandikisha abantu muri database twagiranye ho kwiyandikisha ugakanda finish ikintu cya mbere uhita ukora ni uguhuza database yawe na XAMPP ibyo bikorerwa hano muri libraries kanda hano kuri library right click ugakanda jar add jar folder ugahitamo ahantu hari Java connector yawe njye yanjye iri muri download kandi reba hiri yanjye iri muri download ikaba muri compressed ikaba ngiyi hano Java connector ni gatanu n'ibice kimwe cy'umurongo w'umunani inyuma ugahitamo yanditseho pin ukanda open iyo yakunze bihita byifungura hano uhita ubibona igikurikiraho rero ni ugushyiraho fomu ihuza ibiri muri database n'ibyo ngiye gushyira kubera hano muri Java ukanda new keyframe itanga fomu ugenda ukoresha ifomu iraza kohezwa kwiyandikisha ukanda kuri finish itaza fomu ndaza kugerageza gukora vuba vuba kugira ngo ababireba batazagira ikintu cy'umunaniro tuza gushyiraho repo ya mbere ishinzwe kuvuga ikiri bujyamo bwa mbere ikiri bujyamo bwa kabiri mwibuke ko ya tebo twakoze yari ifite ID ikagira ndetse n'izina ry'umuntu
tugashyiraho naho ibyo biri buke biri buce bijya, text field ya mbere, text field ya kabiri, mbabarire, kugira ngo ugaruke muri design, ukanda right click, ukanda open, usubira muri design, ukandamo ugasiba ibirimo, ukandamo rimwe, ukandamo kabiri ugasiba ibirimo. Dukeneye akabuto kari budufashe gusevinga ibyo dukoze, urakaza ugaterekaho hano ukakita save. Akabuto ntitugakandaho ibirimo database iri bwisevinge. Dukeneye gushyiramo variable name. Variable name ni uburyo bwo gukurura ibintu byose biri muri aka field. Aka text field turakita text id. Iteka ryose turi buhamagaye turakita text id. Akana ko turagacenjinga twite text name. Izindi code zirajyamo hano muri save. Hano muri code nibwo dutangiye cyangwa winjiye muri code double click. Dukeneye gukurura vari ya mbere iri bwinjizwe muri text field ya id. Ikurura dukurura ikintu cyitwa string. String ni ubwoko bukurura ibintu by'inyuguti. Id ingano niba ukuntu ya text field twayise. Iyo wumva utayibuka neza ukanda hano, ukanda open, ukanda kuri change variable, ukayikopiya. Nibwo buryo bwiza butibeshya kugira ngo utaza kwibeshya mu byo ukora. Ukapestinga, ugakora doti get text. Ni ukuvuga ngo dukuramo text yanditsemo hariya tukayibika mu kintu cyitwa id kiri mu bwoko bwa string. Turakurura id tunakurure n'izina ry'uwo nako process ni kimwe. Ugakurura id irimo hano get text node ukamanuka ugahitamo tabulation ibyuzuzo automatically. Ubwo ikiba gisigaye ni ukubishyira muri database. Database kugira ngo tubigiramo tugurishe bibiri bya kimwe bita try n'ikindi bita catch ukabyandika mu catch igira argument bita exception kwa ibishinzwe kureba ko harimo ireri zavutsemo ukayifunga gutya. Try ntabwo igira argument. Urafunga ugafungura ibijya kuba byose biraza kuberamo hano. Ikintu cya mbere kiba hano gukurura akantu kaduhuza n'ino connector iri kinga netbeans na zamp kugira ngo bikure. Urakora class yise nimo nyuguti class dot for name. For name ugukura izina riduhuza na ya connector. Mwibuke ko ya connector kuri izina riduhuza nabyo wandika com dot java tata dot mysql dot java tata base connector dot driver. Ni driver ishinzwe gukonekitinga mysql na java database connector. Noneho tugiye gukorera ikintu kiri butume iyo connection ibaho. Connection irakorwa n'icyo cyitwa connection ya nyuguti ibanza mu nyuguti nkuru. Connection turayita com irangana driver manager. Get connection kuvuga ngo jya muri no driver connecting kuri database. Ibintu biri butume ni connecting kuri database cya mbere ni
nkeneye ubutumire connecting kuri database.